nuko babavana hano babajyana kirehe kuko tumaze hafi igihe kirengo kwezi tukora management yabo usanga abana bagenda bagira amelioration bava muri malnutrition babari bakeye kubera ko ubusanzwe tubitaho tukabaha ibiryo kubiri bw'ibiryo ari aliments supplementaires na aliments thérapeutiques ariko hano mu handi turi kubaha aliments thérapeutiques abana bari munsi y'imyaka itanu kubera ko bafite ikibazo cya bwake ikabije turabaha aliments thérapeutiques iyo bita rutu ariko iri mu bwoko bwa BP 100 izo ngizo zifasha iki umwana urwaye bwake icyo zimufasha ahanini ni uko abarwaye bwake bita CV acute malnutrition ni bwake ikabije cyane izo rero ni aliments thérapeutiques zimufasha kugira ngo complication afite nyinshi cyane zigabanuke umunsi umwe ngo baguterwa n'igihe baba bamaze mu mayira bahunga izikomoka ku mirire mibi zo bavuze ko abo barundi bakiriwe neza gusa ngo haracyari ibibazo by'ingutu birimo indwara z'ibyorezo bikomeye bikwiye ubuvugizi bwana Sam Kakakanyemera komiseri muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yari mu itsinda ryagenzuraga inkambi ya Gashora ingorane zirimo zisanze harimo abana barwaye bwaki ariko barafashwa bafite ibyo kurya byihariye zisanze hari abarwayi bashaka ubundi buvugizi kuko tuzajya gukora hari nk'indwara z'ibyorezo